tugaha ikaze witwa nde William usengera he Adventiste icyose cyawe icyose mfite mbere yawe musobanurire kuki mutemera Yesu nk'umwana w'Imana kandi Bibiliya itubwira yuko Yesu ari umwana w'Imana muri Yohani 3:16 haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatuma itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahakurikira Uhoraho none ikibazo ngiki ngo uwo mwana w'ikinege w'Imana kutuzi ko ari Yesu mwadusobanurira buryo ki mutamwina nk'umwana w'Imana mbere ko mwarimu yaragusobanurira muri uwo murongo duhaye hari izina Yesu wasomyemo hazina Yesu nasomyemo ariko ni ukuvuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi ituma itanga umwana wayo w'ikinege uwo w'ikinege niwe ushaka kugira ngo umusobanurire kuko bibiliya hari imirongo myinshi kubera ko bibiliya uwo Yesu ari umwana w'Imana urahamya kuri uwo mwana ari nde ari Yesu Kristo wabisomye muri nyandiko duhaye muri Yohani 3:16 hatubwira ngo kuko Imana yakunze iki yakunze abari mu isi cyane yatumye ikwiyenda bite umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahakurikira Uhoraho izina Yesu bivuzemo ryanditsemo ni umwana wawe w'ikinege tuzi ko ari Yesu ntabwo bisobanuye muri uwo murongo ariko hari indi mirongo yindi ibisobanura najya mumusobanurire iryo zina uwo mwana wawe w'ikinege ni inde niba atari Yesu we uzi ko ari inde ari Yesu hari uwo usomyemo iriya nyandiko irimo iriya mvugo cyangwa iriya nkuru tumaze guhabwa nande ni imana urabeshye uratubeshye ntabwo uratubeshye ndagira ngo umuvandimwe ajye ku gitabo adusomere wowe wahereye abantu benshi bahera ku murongo wa 16 ariko nujya gusoma hariya uhere ku murongo waho wa 10 turasanga inkuru ivugwa na Yesu ku giti cye soma Yohana 3:10 na ehe muvandimwe tega amatwi sawa Yesu aramusubiza ati wumve ninde uvuga hariya uri Yesu aravuga ngo iki Yesu aramusubiza ati n'umuntu wari wese ikibazo Yesu n'uno Yesu aramusubiza cyane rwose ntabwo ari Yesu uvuga ahubwo Yesu arimo arakora iki arimo aravuga ukabura umwigisha w'abisirayeli ntumenye ibyo ni ukuri Yesu ati ni ukuri ndakubwira yuko Yesu ati tuvuga ibyo tuzi kandi duhamya ibyo twabonye nyamara ehe nimwemere ibyo duhamya Yesu ati ntabwo mwemere ibyo tuvuga 12 yego ubwo nababwiye iby'isi ntimubyemere Yesu ati uko nababwiye iby'isi ntimubyemere nimbabwire iby'ijuru muzemera mute uwo ni ndimo kuvuga uwo ni Yesu sawa kabisa gera ku murongo wa 16 noneho 16 yasabye kuvuga ngo iki kuko imana yakunze genda gake kuko imana yakunze ni igihe cyahise ni igihe turimo cyangwa ni igihe kizaza ni igihe cyahise Yesu aravuga inkuru y'igihe cyahise wowe wagiye ukavuga ngo Yesu niwe urimo kuvuga reka turangize kuko Imana yakunze komeza abari mu isi cyane icyo gihe cyashize kabisa byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ubwo ni cyo kureba kuko Imana yakunze tujya mu isezerano rya kera niho turusangira umwana Yesu arimo gukora iki arimo kuvugwa tujya muri Yeremiya 31 umurongo wa 9 uze wumve umwana Yesu yavugaga ntabwo ari Yesu uvuga umuvandimwe Yeremiya banza utege amatwi sawa
Yeremia Yeremia mungu tatu na imwe tatu na imwe mungu wa chenda musara wa tisa basa zabarira basa zabarira kandi zabarira mbamaza gahinda kandi zabarira mbamaza gahinda nzabanyuza ku migezi y'amazi mu nzira igororotse nzabanyuza ku migezi y'amazi mu nzira igororotse kugira ngo batazasitariramo ehe kuko imana iki kuko mbere ye Isirayeli umubyeyi imana mbere Isirayeli iki umubyeyi komeza inyandiko nawe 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 Efurayimu nawe Efurayimu akaba ari imfura yanjye ubwo Yesu ni watangahe ahongaho kabisa muvandimwe eh eh ifayimu ni mfura y'iki y'Imana Britain Swiss ifayimu ni mfura y'iki ifayimana Yesu ni watangahe tingwe aho ni ifashe ataho ni ifashe takbir takbir tumwa ku nabi na umukuru mane fuguri ya mwana 22 nahageze mwarimu atugira muti mbese mbese Efurayimu mbese Efurayimu sumwana wanjye nkunda ntabwo wumva Efurayimu sumwana wanjye nkunda sumwana ufite igikundiro sumwana ufite igikundiro kuko ehe iteka ryose iteka ryose iyo ngize icyo muvugaho ehe mugaya mugaya ndushaho kumwibuka ndushaho kumwibuka nicyo gituma umutima wanjye ufite agahinda Imana igihe Nukuri nukuri Imani ti nukuri nukuri Nzamugiri limbabazi Niko wite kavuga Tumi Nindu mfuga Nindu mfuga Avuza kufrema ya mfrayiti Ani mfraye umwana wayo Akawazo nani kumaza kuri tabatiku Yesu ni kineje kumana Chama ni kineje kuri nyina Kasubiremo Yesu ni kineje kumana Chama ni kineje kuri nyina Ni kineje kiri kuri nyina. Ni kineje kuri nyina. Matayo 13:54. Matayo. Yumwe nyina wa Yesu n'abandi bana bakoze iki? None se kinege bisobanura iki? Nk'abandi bana. Kasubiremo nyina wa Yesu n'abandi bana bakoze iki? Yabyaye. Matayo 13:54. 54 mwarimu. Hajya ngo iki? Nahageze nk'ejo kabisa kabisa. Yego. Aja mu gihugu kiwabo. Yesu aja mu gihugu kiwabo. Aheraho yigishiriza mu sinagogi yabo. Yesu yigishiriza hehe? Mu sinagogi. Bigenda bite? Bituma batangara bati. Bituma batangara bati. Kenge n'ibi bitangaza uyabikuye. Mbese uyu mubwenge n'ibi bitangaza yabikuye he? 5:5. Yego. Mbese. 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 Si we wa mwana w'umubaji. Ese si we mwana w'umubaji? Nyina. Nyina uwo mwana nyina nyina ni yitwa Maria nyina we si twaga nde Maria aha barimo baratubwira inkuru yande ya Yesu na nyina tusanga ko nyina Yesu yitwaga nde hari ni mukati kwa mama na bana bana nakoze iki yabyaye tega matwi komeza inyandiko nabe we komeza nabe ne wabo ukusasime neza Nabene wabo Nabene se Uretse gatuye Ehe Ari hancitse ko rabuhanga ryanze kabisa Ko rabubingwa ni danje Tangamuka Dageze kabisa Yego Nabene se Nabene se Si Yakobo na Yosefu na Yesu Dabere umuntu kundi Uwambere yitwa nene Bene se wa Yesu Uwambere yitwa nene Yakobo Uwa kabiri Yosefu Uwa gatatu Simoni Uwa kane na Yuda komeza inyandiko abana b'abahungu tugiye ku bakobwa yego bashikiwe nabo bashikiwe Yesu bose bashikiwe nabo bose ehe ntiduturanye bahise mutakibir bahise mutakibir dusanga Yesu afite abana bavukana ntabwo yari afite ariko ariko kuki gisubizwa neza ngo yumve yego ikibazo cyabajije ngo Mbese o Yesu ntaga umwana w'Imana. Gusa duso okay. Amasomo. Ehe. Batugire ko watuza ni murongo tugira muri kimwe aho neza tukangahe? Kuko Imana yakoze abantu bisi cyane. Gusa nde Yesu ko inkuru ya ryari? Mu nkuru yashize. Harimo utugaragaza umwana wo muri icyo gihe? Icyo gihe tugaragaje ko ngo ni Efurayimu sinzi ariko gihe ntabwo ndi kubyumva neza. Ehe. Wowe ukavuga ngo ni nde? Ni Yesu. Dusa
dusomera ko Yesu aho yivuye ati njyewe Yesu ndi umwana w'Imana inyandiko aho Yesu ubwe yivugira mu kanwa ke njyewe ndi umwana w'Imana Yesu ntabwo yavuga ngo njyewe umwana w'Imana ahubwo uwamutumye niwe wagaragaza yuko ari umwana w'Imana kuko yivugira kugira ngo nkorohereze Yesu ni umwana w'Imana mu buhe buryo uko yavuze ngo umwana w'ikinege ninde aho ntamusobanukirwa ngo w'ikinege aha umusobanurire ngende menye ngo umwana w'ikinege ni sawa iyo ndiko dore ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane ni mu gihe cyatatu umwana w'ikinege okay ni mu gihe cyatatu ni mu gihe cyatatu cyashize ni mu gihe cyashize ubwo ni mu gihe dure umwana turasanga mu gihe cya cyashize ntabwo tumubaza mu gihe cyande cy'ubu ngubu cya Yesu Yesu musubiremo Yeremiya 51:31 umurongo waho wa cyenda Yeremiya yego 3:1 umurongo wa cyenda ntabwo yahumvise neza ushaka ko akurikira neza soma neza kabisa kandi muzee ubwenge bwawe bube hano ariko iyi ni bibiliya yawe wemera cyangwa ntuyemera bibiliya ntayemera reka amatwi yawe n'ubwenge bwawe hano kuri bibiliya cyangwa muta cyenda ehe bazaza barira kwanza uyu nindi ugiye kuvuga n'uwiteka tugiye kureba inkuru yose yatubwiswe mu isezerano rya kera kuko imana yakunze harya witwa nde Maniragaba washatse umugore kuko Maniragaba yashatse umugore yumvikanye ubwo ni mu gihe cyashize wowe ni ku mbere yuko usubira inyandiko wowe ni ku gihamya ko ari Yesu kandi yasa tubwira ko ari mu gihe cyahise impamvu mvuga yuko ari Yesu nuko inyandiko nuko amasomo ntari kwibuka neza inyandiko itubwira ko imana yakunze abari mu isi itumutanga umwana w'ikinege ariko no ni imana yabivuze ni imana yabivuze yuko akunze umwana we yatanze umwana wawe w'ikinege mu gihe cyaryari mu gihe cyashize none rero umwana wo mu gihe cyashize tega amatwi umurongo wawe soma tega amatwi cyangwa mukamara umwana bazaza barira kandi z'abayobora mbamaze agahinda kandi nzabayobora mbamaze agahinda nyuza mu migezi y'amazi mu nzira igororotse sawa batazasitariramo ehe kuko imana iki kuko mbere Isiraheli umubyeyi mbereye Isiraheli umubyeyi ngende gahoro ehe reba hano muzee reba hariya mu gitabo nawe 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 Ifurayimu imana yabonye nawe nde Ifurayimu akaba ari iki akaba ari mfura yanjye muvane uvuga ko imikorere Ifurayimu ni mfura yanjye Ifurayimu ariko bibiri kutubwiye sawa hanyuma ubwo niba ari Ifurayimu Yesu ni watangahe ako kandi Yesu ni wa kabiri Yesu bivuga ngo ntabwo Yesu ari Ifurayiki arasobanura Imana arasobanura ikindi Imana abana b'Imana abitwa wewe witwa umwana wandi ni umwana w'Imana ahe ubwo wewe Yesu musangiye kwitwa umwana w'iki w'Imana Yesu ko Yesu aracyari ikinege Yesu ni kinege kuko niwe yohereje yohereje kudupfira kudupfira niko bibiri bivuga inyandiko ibivuga byanditse umva neza inyandiko itubwira iti njyewe imana nohereje Yesu ngo aze kubapfira ejo iki kibazo ndangibaze ndaje icyambere wagisobanukiwe tuba kuri icyo reka tugisubike tuzagisubuka wasobanukiwe kiriya gake